nabane namwe namwe amagambo yo mu ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Igihe Yesu amanutse umusozi, abantu benshi baramukurikira. Nuko haza umubembe amupfukama imbere aramubwira ati, nyagasani ubishatse wankiza. Yesu arambura ukuboko amukoraho avuga ati, ndabishatse kira. Ako kanya ibibembe bye birakira. Nuko Yesu aramubwira ati, uramenye ntugire uwo ubibwira, ahubwo genda wiyereke umuherezabitambo kandi utange ituro ryategetswe na Musa ngo ribabere ikimenyetso cy'uko wakize. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Yesu Kristo akuzwe bavandimwe. Isengesho ryo gukuraho ibuye uyu munsi ndagira ngo tuzirikane ku mugenzo mwiza wo kwicisha bugufi. Kwicisha bugufi. Kwicisha bugufi yangonze kubabwira ngo icyubahiro ni cy'Imana. Icyubahiro ni cyandewe. Icyubahiro ni cy'Imana. Icyubahiro ni cy'Imana. Iyo Mana iteye ubwoba kandi iyo Mana irabikora. Igira gute? Imana irabikora. Ari umuntu wasengeje Imana avuga ngo nyagasani duwe guseka. Sugari mbana batajya baseka badi. Hano naba hari. Ndajya ngo uyu munsi twige guseka. Twige kugira gute? Guseka. Twige guseka ariko umuntu aseka ruko yabanje kwicisha bugufi. Burya ntago ushobora kumenya agaciro k'urumuri utabonye umwijimo. Utawunyuzemo. Ndabeshya? Kugira ngo ubane k'urumuri ruhari nuko waranyuze mu mwijima waragize gute? Warawubonye warangiza ukabona iki urumuri? Ndabeshye? Eh, umuntu ufite amenyo Imana yabaye mujye muyagaragaza. Eh, nubwo waba rwose ubabaye ariko uzirikane ko hari nabamaze kugenda reka twakinguye. Ako mujye mu matangazo kubika. Mujye muyumva. Ya muyumva se bayimeze gute? Mamwishimye. Eh, kubera ko nyine nta wawe ubumva wagiye ariko iyo wagezweho nibwo wumva ko ayo matangazo yo kubika hari abantu babaje. Hari indirimbo nkunze kubabwira nyanumva iyo ba ari matangazo yo kubika. Ni iki watanze mwana wa Adamu cyatumye urindwa bigezaho? Menya ko ari ubu uwagiriwe mwana we ujye ushima uwo mwami ngaho nawe. Iyo ndirimbo nyanyumva kera nkiri akana gatoya nuvuga abayirimba njyewe nkumvaga nyine noneho bajya ngo ni iki nkumva nyine ukuntu bakaririmba nkumva birashimishije ariko nyamara naze kugerwaho nanjye twapfushije umuntu mu muryango barongera bagashyiraho ya menyo nagaragaje nibwo nahise nyine nzingumenya kuko hari umuntu wacu wari wapfuye aho nkazirikana ariko ni iki natanze ngo mbengihumeka. Abakobwa beza barapfuye wowe ugira gute? Nasiba. Abasore beza barapfuye wowe ugira gute? Nasiba. Abagore beza barapfuye wowe ugira gute? Nasiba. Abagabo beza barapfuye wowe ugira gute? Nasiba. Abapadiri beza barapfuye ngewe ndasigara. Ngewe ikiwerewere. Ariko ko bisa kose ndashima Imana ko ngihumeka. Yego. Ndagira ngo nawe rero urushime Imana kugira. Duhe Imana amashini impundu badi. Kabone nubwo waba ufite intambara uri kurwana. Kabone nubwo waba ufite ibigeragezo. Kabone nubwo waba ufite ibibazo bitandukanye. Ariko jya ufata akanya ujye mu mfuruka yawe nubwo hari iminota itanu ushimire Imana. Ushimire iki? Imana. Waba urwaye, waba wararembye, waba umeze gute, kuba ugihumeka, nuko Imana igufiteho iki? Ubwami. Reka mbwire akantu ko kwiyoroshya. Tumaze iminsi twumva umuhanuzi Eliya. Eliya mwaramwumvise mu cyumweru. Eliya rwose yarakoraga bikaba, yego?
umisi yashize bamumvaga bajya gutura igitambo bange bagatura igitambo ibigirwa amana byabo yego bafite abahanduzi benshi cyane ariko we yari umwe yego barangije bategura igitambo hariya nabategura igitambo hariya ati ngaho ni musenga wenda imana yanyu yabumva mwabyumvise baragenda barasenga wagiye kirashira reka shwi birahebe ariko yari yaragenda arasenga imana ishobora byose igitambo nicyo kugutura uri imana y'ukuri uri imana ishobora byose umururu amanuka cya gitambo kirakunda haleluya amen nyuma yaho birakomeza rwose afite ububasha manura umuriro ibintu byose bikagenda neza amazi akaboneka yarabuze mwabyumvise ariko uyu munsi ntabwo mwumvise byamubayeho mwabyumvise ashobora kuba yageze akantu ko kwiyemera ko kutica bugufi ibaze kubuhoraho yakubwira ngo genda usige ka Elisha amavuta ni ugiye kugusimbura ako kantu ni saba murumva wowe wabyishimira ukaba uri mu rugo rwawe warigize kagarara bakavuga ati undi mukobwa akaza ati egera abashanye ngiye kuba umugore buriya mugabo ari umugabo ni umaza wajya mu busozo tu wajya anduka mutu ukamutuma inkuba y'ibiro 50 wabyemera mutekereza ako kantu umuntu aracyahumeka umuntu arumva fata amavuta ugiye nusige Elisha kuko ari ugiye kugira gute wowe wabyakira neza ariko Imana yavuze byarangiye byabaye nuvuga ngo rero burya nta muntu wo gusuzugurwa nta muntu wo kugira gute ubu ngubu mpagaze imbere yanjye kubera ko ndi padiri ubu ngubu aha ngaha hari utwana ejo bundi tuzaba ari udupadiri hari n'abagore batwite udupadiri ndabesha niyo mpamvu rero igihe byabaye nyine bigahura bigatwi ntuzibeshe ngo ugire icyo ukora wica uwo muziranenge imana yaguhaye icishe bugufiya yego nurangiza niba waracumuye usaba imana imbabazi yongere ikurengere ikureme bundi bushya yego ariko akantu ko kwicisha bugufiya kagire gute katurange ngira ngo ujye n'isomo rya mbere twabyumvise uyu munsi rero ivanjiri twumvise uyu munsi yesu akiza umubembe yesu akiza iki mu gihe yesu amanutse umusozi abantu benshi baramukurikira ubundi akenshi dukomeje kumva yesu azamuka iki umusozi agiye gusenga agiye kuganira n'imana ariko wazamutse burya ni nawe umanuka wazamutse niwe ugira gute kandi wamanutse ni nawe uzamuka nyamwaje hano yeruzalemu muri senakire muzamuka ntimutayamura amanuka ariko ndagira ngo muze kumanuka mutaye iwanyu ariko mugume mu mudugudu wande umudugudu wa yesu kirazira kumanuka mu by'imana iyo umanutse ugiye kwa satani yego nuko yesu abantu benshi baragira gute baramukurikira kubera ko bari baramaze kubona ko ari ushoboye bari bamaze kubona ko ari we wabo uzareba iyo umuntu aguha akantu avuga ati ubundi niwe wanjye ubundi niwe wanjye abandi barabeshya kubera ko umuntu aguha agasurudu wiruka finingiza ugahaga ubundi niwe wanjye rwose ahantu ujya bakakwakira neza ntaguhorayo aho bagufata nabi uhorayo iyi mbwa igiye ahantu bakayivuza umuhini isubirayo iravuga ati kwa kanaka nubwo bafite inyama cyangwa bafite ibintu ariko bagira urugomo ntabwo najyayo ikajya ahandi hari amayezi byibuze ku isoko akaba ariyo yumva iberewe neza uyu munsi rero yezu abantu benshi baramukurikiye nuko haza umubembe amupfukama imbere aramubwira ati nyagasani ubishatse wagira gute muzirikane kera umubembe wari ufite ibibembe bamushyiragaho iki inzogera kandi akagenda n'ijwi riranguye bamuhaga n'akamikoro ngo muhunge ngo umubembe yaje murabyibuka mu gihe cya korona igihe cya korona murakibuka iyo umugabo arwaye korona bamujyanaga hehe bamujyana mu kato n'umugabo ayirwaye umugore ntiyamwegeraga ndabeshye yego muzirikane igihe cya covid muzi rero n'igihe cy'ibibembe yego inzogero yambaye mu gatuza mwamuhuge ngo narahumanye umubembe yaje ari umwana wawe wamubona yaramaze guhumana ugahunga ntunamusuze yego yari indwara mbi cyane ibaze ngo ubungubu imana yabuze ngo abanyabyaha buri wese akamwambika inzogera baza nta basigara ahubwo hano muri shapel wajya ugira ngo nintuze ni hehe ni za mbwa zagiye guhinga ngo cyangwa nasigara nk'utu twana dutoye ahubwo twasigara turi gukanda twibaza ibyabaye ndabeshya ni utu ngutu twasigara nawe ubundi yo banza banyambika ahubwo nk'ingunguru yose ariko rero ndagira ngo uko byagenda kose twige kwicisha hari igihe usanga abantu barabayivuvuze rero ngo mu isoko iyo umupira ikipe yakenye nindi kugira ngo berekane ko bari gufana bafite vuvuzera yaba zifite
mwabanye ko bazifite kandi buri kipe umukinnyi abazi umufana we vuvuza ryo kwivuga niba rejo ari umupira wa Rayon Sports na APR nejo ni none je sinye bimenye uzabejo ni none ngo bazata stade amahoro simbizi bakina bari bakonyine byafashe bimeze neza ariko vuvuzera izaba iri kuri stade zizaba ari nyinshi cyane ugasanga ufasha umwanya wo kuvuga mugenzi wawe unamusebya ku bintu udahagazeho ndamabwereka tujye twicisha bugufi ya yego kanaka nugera imbere y'Imana uzabazwa mugenzi wawe uzabazwa ibyo mugenzi wawe yakoze cyangwa uzabazwa ibyo wakoze harije akantu nigeze mbwira umuntu ndamubwira ati yabaga umuntu yakizwaga n'umunwa we harimo abantu bari ko bafite indege ndabeshya yabaga abantu bakizwaga n'umunwa wabo bigiye bagenda bavuga ibigambo bibi byo gusebanya harimo abantu bagombye ko bafite iki indege zigenda mu ahubwo zajya zigongana mu kirere cy'imwezi cyangwa cyo mu Rwanda kubera utwo tuntu two kuvuga ndagira ngo rero ibibembe nimwibwire ko ari ibi by'umubiri gusa ibibembe ni n'ibyaha tugira gute dukora twese uko turanga turababembe ndabeshya mukuzanga hano kugira ngo rero ndebe ububembe bwanjye nindangiza yeza arashaka gutera agatambwe kamwe agatera intambwe 90 na zingahe n'icyenda kugira ngo uzuzure ijana ngendemera ko ndi umubembe ubyemera nawe nazamure ngende umubembe rwose nababwi usibye tutwana twonyine abandi twese twarahumanye twagize gute rero reka mbabwire niba twemera ko turi ababembe niba twemera ko turi abanyabyaha yego nitu yamanike vuge ati Yesu ndi umubembe ubishatse wagira gute kandi Yesu arabishaka Yesu agize gute arabishaka ati ndabishatse kira ndabishatse kira ndese mushaka gukira twe turabishaka niba ufite agahinda nabwo ni ububembe ngo ni iki subundi kuki wemera ko umuntu yirirwa kuzunguza yirirwa gutesha umutwe ukamwemerera mama ngo nango ndi buryo ngo nyine ngo bavuze mama nukuri bavuga namwe muse ndi buryo wabinyihera nka kwereka ngo ntabwo uri buryo mama ngo ndabona ngo byanze ngo nango ndi buzindire ngo nukuri ngo nanyuze muri rompe numva bari kumvuga ngo ko mana do ye ingo abantu n'ukuri ngo namuri karitsiye ngo bavuga ko ndi umurozi ngo nkomana bavuga ko ndi umwicanyi bavuga ko nturagura ye ngo ntabwo ndi bujye mu misa ku cyumweru ngo yo ntabwo ndi bujye mu misa warorereye se n'utajya uri ku mima se uri ku mima ningira uguhima wowe garagaza ububembe bwawe sibyo se ubwire Yesu ubishatse wagira gute wangiza kandi Yesu arabishaka ndabishatse ki kira ndabishatse kira ufite uburwayi bwananiranye ufite ibiki ngwino urambarare mu mudugudu wande wa Yesu ubwire ati Yesu ubishatse wagira gute wangiza hari ikindi ndagusabye icyo twabonye dusabwa ni ukugira Yesu iki ibindi twayemurekera icya kabiri ni ugukiranuka sibyo se niba ndi mu mwijima hari umuntu wasabye perezida turayimwima ariho twayimye niba wumva uremerewe niba wumva umeze gute ngwino usabe penetensi ubuse koko nkanjye koko ntabyo wikiwerewe nyabuga mu gaseka wari umuntu nacira urubanza n'undi w'umupadiri wese wasizwe amavuta muzima ntabwo ashobora kuwucira iki wapi ari ukavuga ati ni ta padiri kanaka cyaje ntabwo ndi bugeye wajya gusaba perezida wagenda nimujya mubikora ngo padiri ngo natajya ngo handi muri ka kazi ngo ntabwo ndi bugeye ngo buriya se ngo nanyibonera ngo ariko mwana ni padiri ugukiza ibyaha se ni padiri ugukiza ibyaha ninde ubikiza burya cyagiye wateye intambwe ujya mu isakamento rya peretensiya uba ugiye kuvuga ngo Yesu ubishatse wagira gute wangiza yewe ndabishatse ki sari umuntu wagiye muri ya peretensiya akaba yadakize usibye ukwemera kwacu guke aravuye yadakize ra Yesu ubishatse wagira gute wangiza ntabwo ari padiri Bertrand uzagukiza ni Yesu uzagukiza mu isakamento ry'iki
y'imbabazi nanjye ni incumura nzajya muri aperitiza gute Yesu bishatse wagira gute wankiza kandi ntabwo ukira muri kubera ubutungane bw'umupadiri yego ukira kubera ko Yesu yabivuze mu izina rya Yesu muzarambura ibiganza ku barwayi bagire gute bakire mu izina rya Yesu muzakiza abantu mu isakamiro ry'imbabazi nabyumvise icya mbere ni ukugira Yesu iki ikize icya kabiri ni ugukiranuka kavuga ati ibi narabikoze n'iby'umwijima Yesu ndabiretse ubundi nurangiza umubwire uburwayi bwawe umubwire agahinda akabwire mu kimwe cyawe urebe ko Yesu atabikora gusa nababwiye ibisubizo bya Yesu ni yego ni oya cyangwa se ni te nitegereza aha twabyumvise Yesu arambura ukuboko amukoraho avuga ati ndabishatse kira Yesu arambura ukuboko arambura iki amukoraho aravuga ati ndabishatse kira hano Yesu nawe uhari se Yesu nawe uhari Yesu arahari Yesu rovuga ngo Yesu bishatse wanyise ndabishatse ki ndabishatse ki yego ako kanya ibibembe bye bigira gute birakira nuko Yesu aramubwira ati uramenye ntugire ubibwire ariko Yesu nawe Yesu nawe yaratetsaga buryo Yesu yateraga urwenya ubu wamaze gukira ibibembe urangiza ukabyihererana wabyihererana wakize ibibembe wabyihererana maze umuntu w'umukene wagize udufaranga icumi agenda abirabaza nageze ibihumbi icumi siko bigenda se akagura agapantaro akajya agenda nyiradingisa ati mureba mwabonye ko naguze ipantaro njya numva mu gihugu cy'u Rwanda ngo iyo umuntu yageze miliyari ngo arabitangaza akagurira abantu mujya mubyumva kanaka ngo yageze miliyari ntacyo bitwaye ariko se Yesu yakugirira neza ugaceceka kandi hano ari kutubwira ngo uramenye ntugire uwo uyibwiye ariko ndaza kubabwira ndi gusoza icyo Yesu yashakaga iki ndaza kukibabwira yego bahubwo agenda wiyereka umuhereza bitambo kandi utange ituro ryategetswe na Musa ribabere ikimenyetso cy'uko wakize ubundi umuntu watangazaga ko umuntu arwaye ibibembe yari umuhereza bitambo niwe wakwambikaga inzogera bigaragaza ko uyu muntu yahumanye yego niba rero wanahumanuwe na Yesu byari byasabaga yuko usubira nanone hahandi kugira ngo bigaragaze ko wakize aguye icyemezo cy'uko wagize gute wakize niyo mpamvu Yesu avuga ati genda wiyereka umuhereza bitambo bibikemenyeza cyuko wakize namwe rero mwajanga kwiyereka umuhereza bitambo kandi rwose bitubere ikimenyetso cy'uko twagize gute twakize kandi twahuye n'Imana yego icyatumye rero Yesu amubwira turamenye ntugire Yesu ntago yiyamamaza Yesu ari yamamaza ibyo yamubwira kwari ukugira ngo Yesu kwakwicisha bugufi ya kwa Yesu kugira ngo abantu badakomeza nyine kubifata nk'ari ibintu by'agatangaza cyane kandi ubundi iyi bitangaza muri kamere ya Yesu birimo Yesu aravuga bikagira gute bikaba muri kamere ya Yesu nyine ni bitangaza nyine byiberamo wamwizeye akavuga izina Yesu akagira gute byose bigenda neza ni ikintu rero cyo kwicisha bugufi ya ngira ngo natwe uyu munsi tubashe kugira gute tubashe kwiga sibyo se kuba rero tuzana hano muri chapelle tukicara hasi kucya nabwo ni ikimenyetso cyo kugira gute cyo kwicisha bugufi icyubahiro ni cyande icyubahiro ni cy'Imana mukavanamo inkweto ubundi inkweto mu kinyarwanda nyacyo babyita ibirato ko babyita ibirato byo kwirata twabitsiye hari hano ariko mu Rwanda twambara ibirato kugira ngo tugaragaze ko dufite isuku sibyo se utagenda utambitse ibirenge nk'amatarika amavunja yaraje ariko ubundi babyita ibirato harimo abantu babizana wenda mu rusengero atari ukugira ngo bibe nk'ibibarinda wenda bibarinda amabuye cyangwa iki bakabizana nk'umurato nimujya mubibona muri umugore rwose yaraguze ya nkweto bita harya ni shiboke ni iki yayi niyo amara ikagenda ikwagomba kandi agacunga abandi bavuye gutura akaza nyuma y'imari ngo nimujya mubyumva asa nyirankweto yewe yanye gusenga mpamvu utari buze kurangaza abandi bantu wenda ni byiza nkomwe mwasize haranze hano ushatse wajyizara ntacyo ariko irankweto wambaye urangiza ukajya gutura nyuma y'abandi uzirikana ko baragenda bakumva buriya nibyo ra buriya nibyo wari umugore wajyaga ajya gusenga yari umugore yari amaze imyaka itanu yarabuze urubyaro ariko aravuga ati nta kindi ngiye gukora ngiye kwirundurira mu mana nabyumvise hajya ajyaho rwose mana
kaza yambaye neza rwose agapfuka manyuma abantu bakamugora yitaraga inyuma yego bana akamara tari ku mbega umugore use kuko mana abantu basenga bahura n'ibigeragezo babyiye bati mana rwose abantu bagasenga uzabarurira umugore rwose umuhuru byara dore buri munsi azaga mu misara asenga ibintu byose bimeze neza abyumvise agacunga abandi bose bamaze gutura yego bose bacecetse rwose akabanye nafashe umutambagire baze kubinyuma hari amukirizi ukagenda ukagera imbere yambaye yankweti ivuga kuyabana madame aratambutse yenda ngo inkweti zende ivuga yarangiza akagenda mu gaseke akagira gute agashyiramo nyine bwombi bwombi yarangiza kunama nyine mu cyubahiro agomba nyine yezu yarangiza agasubira agenda yikakunze mwabyumvise inshuro ya mbere aratuye inshuro ya kabiri agira gute aratuye nyuma y'amezi ane abakristo bagiye kubona abona koko bitangiye gutungana badi mana we ati burya imana yumvise amasengesho y'uriya mubyeyi haleluya haleluya bagati ariko imana wa mana wegenda urumva yego amezi atanu arashira atandatu arashira arindwi arashira amezi umunani agize gute amezi icyenda arashira ubwo nyine ni uko bipima bose yajyagayo n'ibiki byose amezi icumi arashira bone mama mubyabyarira angahera bagore mubyarira angahe cumi n'abiri arashira kandi urabona byaratunganye urabona bimeze neza yezu kirisita akuzwe cumi n'atatu arashira noneho bajya kwa muganga bapima ati uyu mugore rero ko bashyize amezi cumi n'atatu bagomba kumubaga bagomba kugira gute nuko baragenda nyine amushyira ku isata nyine barabaga muzi icyo basanzemo baragiye babaze basanga harimo ubusa basanga ni icyuka cyari kirimo kirisi yezu akuzwe kumbi cyagiye yajyaga gutura kwari kugira ngo yemeze abantu yashyiragamo ubusa yagendaga yabumbye ubundi hano mwamenya harimo ikisa yagendaga yabumbye nyine bakabona ko agiye gutura yimaringa agenda gutya yarangiza agashyiramo iki ubusa akunama nyine akagenda agasaba umwanya we kirisi yezu akuzwe n'ikindi mwari gikurikiye akongera agashyiramo iki icya gatatu agashyiramo iki nyine nawe nutura ubusa nawe uzabona ubusa sinjye wahera hahera iki hahera ubusa abantu wabajijisha ariko imana ntabwo wagira gute findi irutwa na so araroga ariko kugira ngo unyishe ngo wagiye gutura abantu bakubona nyine ugenda unabarangaza wanabyihorera ukavuga ati nicaye hariya amaturo ndayafite cyangwa se ntayo mfite nabwo ubwoko butatu bw'amaturo yego hari amafaranga cyangwa se ibindi bintu by'imyaka dutura yego icya kabiri ni iki ni abantu nje gutura abantu banjye igitaramo cy'ukarisiya ntura nshobora gutura abakirisitu bose bo muri paruwasi ya mwese hariho n'abambwiye nabi babandi basabye inkunga banyandikiye uzansabire mu gitaramo cy'ukarisiya arigihe ngiye mfata agapapuro umwe akajyana kuri aritari nubwo ntabasoma ariko yeza nzi ko nabajyanyeyo ndabeshya utura umugabo wawe wakunaniye wakurembeje turi uwo mwashakanye wawe undi mwashwanye kandi wumva wagombye kugira ibyishimo by'uko ufite umugabo wawe undi mwabyaranye ukaba utamubona yego muture yezu naryo ni ituro rikomeye tura yezu abana bawe tura yezu abasaseridoti bakora ubutumwa iwanyu yego ubature iryo si ituro rya kabiri ituro rya gatatu ni ugutura ibisingizo by'imana ubuntu bw'imana iyo dutura burya hari amagambo tuvugana dutura umugati na divayi urasingizwa nyagasani nyirijuru n'isi wowe waduhaye ubuntu bwo gutura umugati ukaba ugiye kudindirwamo umugati utanga ubugingo yego gutura ubuntu bw'iki ubuntu bw'imana si ibintu bitatu ibyo ngibyo wabona na kimwe utura niba nta mafaranga ufite imana irakurenganya ko utatuye irakurenganya ntabwo ikurenganya tura iture wowe uture n'abawe ndabeshya uture n'ubuntu bw'imana rero ibisingizo by'iki ndagusingiza amana ko nkunda ukimbeshejeho nurangiza urebe ko itahindura ibyanze guhinduka ariko si aka kanya wenda n'ejo cyangwa n'ejo bundi yego ako kantu rero tujye tukagera ko kwicisha icyubahiro ni cyane n'icy'imana kandi nta jambo imana yavuze kuri we rizigera rihera rirahari nta na rimwe rizahera wowe mukobwa wihebye utangiye kugera mu zabukuru humura yeza gufiteho umugambi harimo abakobwa babihebye aha ngaha ubusa ndabigenza gute ese uragira ngo wiyahure se yego harimo abantu babuze urubyaro wasanga yezu hari icyo aguteganyirije cyiza nk'uko agira imana niba hari umuntu umara imyaka itanu atarabyara yezu akamuha impanga ntabwo byabaye yezu arakuzi kandi azi impamvu ibyo byose biri kukubaho yego se
Ese ubwoye ni iki ko uzi ko hari abantu Yesu yanze ko babyara muri cyagiye cyakufite cyari gikomeye wenda ko basohaga no gupfa bagapara nabo bantu Yesu akabarinda covid yarangira igahita iba impanga ntabamuzi njyewe ndabazi yego niba rero bitaraba uyu munsi nuko Yesu agufiteho iki umugambi gusa ntuzegere ucika iki ntuzegere ucika intege amaturo yo tuyatange njye gusoza nababwira isengesho ryo kwicisha kandi urugero turuvana kuri Yesu nabiki Yesu nabiki la Maria baranzwe no kwicisha bugufi ya dore ngira hano riri ariko nimuri nsabe n'iryonyine mfite isengesho ryo kwicisha bugufi ya dufata urugero kuri Yesu nande nabikira Maria hafi ya bombi turaseka hafi ya Yesu nabikira Maria turaseka kuri Yesu nabikira Maria turasara igihe uzabona babaye agasazi uzamenye ko agiye kure ya bombi yego igihe uzabona babaye iki bimvuge igihe uzabona babaye iki agasazi uri hafi gutoragura amashashi uzamenye ko agiye kure ya Yesu nande nabikira Maria dore rero nibo bazadufasha kumenya kwicisha bugufi isengesho ngiye kurivuga mu ryumbe neza isengesho yo kwicisha bugufi Yesu tuza kandi ukoroshya unyumve niko basubiza. Yesu tuza kandi ukoroshya unyumve. Inyota yo kubaha Yesu yinkize. Inyota yo kubaha Yesu yinkize. Inyota yo gushimagizwa Yesu yinkize. Inyota yo gukuzwa Yesu yinkize. Inyota yo gusingizwa Yesu yinkize. Inyota yo kurutishwa abandi Yesu yinkize. Inyota yo kugishwa inama Yesu yinkize. Inyota yo gushimagizwa ubwoba bwo gukandamizwa Yesu ubwoba bwo gusuzugurwa Yesu ubwoba bwo gutereranwa Yesu ubwoba bwo guharabikwa Yesu ubwoba bwo kwibagirana Yesu ubwoba bwo kwandagazwa Yesu ubwoba bwo gutukwa Yesu ubwoba bwo gukekwa Yesu ubwoba bwo kwiheba Yesu ubwoba bwo kwicwa Yesu Yesu urampa ingabire yo kwifuza ko abandi bakundwa kundusha. Isengesho ni iryo ngiryo. Murumva atari sawa? Ugaranira ko abandi bakundwa kugira gute? Kurusha ikimenyetso cyo kwicisha bugufi. Ubu uzabona bakunda padiri nawe gushaka ko bagukunda kuko bamukunda ari bishoboka. Ntabwo abantu bakundwa kimwe, ndabeshya se? Ndabeshya? Ntabwo abantu bashobora gukundwa kimwe. Ariko nabwo Yesu urampa ingabire yo kwifuza ko abandi bakundwa kugira gute kundusha kanaka tubana namusakundwa kundusha ntago namugirisha ari pe ariko ndanye ni inkundwa ntakangirisha yego uretse abantu bafite ikintu bamukundira kandi kijyanye no gushaka kwiki kw'Imana sibyo kwaza n'ibindi ariko ibyo ngibyo ni bya bintu bya bibembe usaba ko Yesu umusa dukize bifurije rero uyu munsi kumenya kwicisha bugufi nicije bugufi yangira Imana ikizere kakantu rwose katarimo neza umugambi w'Imana ngashyire ku ruhande maze ndebe ngo Yesu arangoboka kandi arangirira neza ni byiza ko rwose musigaye muzanga muri benshi mutetaye ngo nduko umusaserdoti ahari yego ako kantu ni sawa ugize ufuka amahanga wibwire Yesu iyo padiri ahari aturi igitambo cy'ukaristiya sibyo ariko iyo adahari ntabwo byakubuza kuza muvuga isengesho ubwira Yesu ibyawe utura ya maturo nababwiye yego Yesu ukamwereka ibyacu kandi twizera ko atwumva kandi atugirira neza bifurije kukomeza kugira isengesho ryiza tugiye gukomeza dutura ituro twazanye dushyira mu gaseke abazanye n'ibyifuzo murabishyiramo ariko kandi dukomeza dutura igitambo cy'ukaristiya yego